nitwa Ntare Frank nkunda ibiganiro bitandukanye ariko by'umwihariko ikiganiro kitwa My Choice gica kuri Rwanda 24 TV. Icyo navuga nuko ababyeyi bagomba kugerageza kumva abana babo. Yeah. Akavuga ati se mwana wanjye urashaka iki? Icyo kintu uri gushaka yego nshobora kuba nari kugisobanukirwa. Yeah. Ariko ese hari umuntu uzi waba waragikoze? Yego. Niba uwo mwana tuvuge ni umuhungu cyangwa umukobwa reka mvuge umukobwa. Ati se hari umukobwa uzi ukora ibyo bintu? Yeah. Niba amuzi umubyeyi nashishikarizwe no kujya kumenya uwo muntu. Yeah. Agende abonane none baganire kuko burya ni byiza iyo umubyeyi ahuye n'umuntu mukuru mugenzi we akamubwira ati ibi bintu umwana washaka kujyamo yego ni byiza none aho ngaho yahera yumva umwana kuko umwana agiye no kwimusobanurira cyangwa umubyeyi agiye gushaka kubyiyumvisha byagorana.